tuje mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha yino mwanya w'ikiganiro menya guteka ikiganiro mukunda muri benshi aho twigira hamwe uburyo ushobora gutegura amafunguro menshi agiye atandukanye uyu munsi ni kumwe n'ikirungo Asante ikirungo kigufasha mu biryo byawe wabutetse ibyari byo byose bikabasha kugira umuhumuro uburyohe ndetse bikanasa neza wakibaza uyu munsi tugiye kugutekera iki hamwe n'ikirungo Asante mu kiganiro menya guteka tugiye kubategurira inyama zisa neza ziryoshye turi kumwe na chef ubizoberemo araza kutubwira byinshi ku nyama tugiye gutegura ngiye mugiye kubana mu kiganiro no mufasha Fabiola amaze kugera aho chef ari uyu munsi agiye kutubwira ibyo ari budutegurire ariko aratangira yibwira abakurikiye ikiganiro menya guteka murakoze neza kumikaze muri studio za BTN ndabashimiye ubushize bwo duherukana twakoze ama recipe ndakeka ari byiza ndakeka n'abadukurikirana barabyishimiye so mbanje kubasuhuza uno munsi tugiye kubana mfite recipes nyinshi nabateguriye ariko uno munsi mfite iyingenzi ariyo tugiye guheraho kugira ngo tubigishe uburyo ikorwa uno munsi tugiye gukora recipe yitwa beef zero fried zumutse ni beef ni inyama z'inka ariko zumutse ya uno munsi niyo nabahitiyemo niyo turi burebere hamwe uburyo bayitegura so rero ikintu tubasabye mugume kunyakira amajwi zanyu muduha umwanya wanyu muduha igihe cyanyu we natwe turabahumenyi bwacu murakoze hanyuma twihuta cyane uraza kutubwira ngo ese turaza gukoresha ibihe birungo mu gihe turi gutegura indyo yacu so murakoze cyane hano dufite ibirungo bitandukanye hariya dufite igitunguru cyacu ngira ngo murayibona tukagira green pepper zacu poivro dufite igitunguru tukagira poivro tukagira inyanya tukagira celery tukagira uduhabs cyangwa persil tukagira ginger tukagira na garlic dufite tungurusumu tukagira na tangawize yes mu bindi birungo hano tukagira sauce tomate tomato paste tomato paste tukagira icyo bita rosemary nayo turayikoresha muri beef zero fried zacu tukagira icyo bita black pepper tukagira cumin tukagira na paprika ibirungo byose iyo tubihurije hamwe biduha tukagira na paprika tukagira n'ikindi kirungo cyacu asante Kirungo Asante. Ikirungo rero nicyo kiri budufashe kubiha umurongo twe dushaka kubifata. Nima nshaka ko beef zanje ziba ziri fried ariko zisa red zisa umutuku ya iki kirungo nicyo kiri bumfashe. So uri akibaza ati ese bana abantu bari guteka ikirungo bari gutekesha bagikura hehe. Iki kirungo kiri buri hamwe. Aho wakibona hose washatse wagura ibingana gutya washatse wagura utungana gutya gusa nago bihenze cyane kandi biri buri ahantu hose kandi bikora umuti mu guteka pe. Wowe udukurikiye gerageza uzagikoreshe nukuri kandi uzabutubwira ukuntu wabibonye. Murakoze ubu tugiye gutangira rero dukora komande yacu. Mwebwe turimo kubana please fataga peni ufataga kaye ugumye wandikaho uturisipe tw'ingenzi kuburyo next time niwe uri kwikorera practice wowe ubwawe ku giti cyawe wenyine utaza kugira ikibazo so ubure hanyuma ntago wanyeretse ariko inyama nta nyama zihari se ko muri recipe yacu wambwiye ko turi buteka inyama urakoze kunyibutsa kabisa urakoze cyane inyama zacu ngizi inyama ni inka rwose ni inyama ni loti yazita beef loti sawa yes so ubu tugiye gutangira rero igikorwa cyacu cyo guteka ubu ngubu tugiye gutangira dushyiramo ubuto buke twagiye ni buto buke apana ubuto bwinshi
abantu benshi bavuga ngo inyama yanjye ndashaka yuko iza gufata amavuta ugasanga yarunzemo ese buriya ni byiza koko oya oya amavuta menshi cyane cyane ka amavuta menshi n'ubusanzwe ntago ari meza so beta wakoresha amavuta make kuba ufite ibirungo byinshi ufite vegetables ibyo bibabaye amavuta menshi busanzwe ntago ari meza no kubuzima bwa buri munsi bw'umuntu ntago amavuta menshi ari meza so ukoresha amavuta make yes nyabuneka amavuta make mu gihe ugiye gutegura ibiryo byawe aya mavuta turaza kuyategereza igihe kingana iki turategereza igihe gito amavuta akabanza kameritinga cyangwa agafata ubushyuhe ariko ubu ngubu already igihe cyageze so tugomba gutangira dushyiramo ibirungo byacu umurongo ku murongo nk'uko tuba twabipanze uko tuba twabiteguye twibutse neza ko udukurikiye mbere yo kujya guteka ugomba kuba wakoze mise en place zawe wateguye mise en place z'ibikoresho byose uri bukoreshe ubifite apana byo kuvuga ngo igihe kirageze ugiye kwirukanka ushaka kimwe ushaka ikindi oya ugomba gukora mise en place y'iki y'ibyo kurya byawe murakoze cyane so reka hangara twibutse cyane dutangiye dushyiramo ginger tangawizi na tungurusumu so turategerezaho gake bikabanza bigafata amavuta bigasa nibihiye bikabrowninga you can see ko color already yahindutse nabona ko color yahindutse so twamara kubishyiramo tugahita dushyiramo za nyama zacu kuko inyama zacu ari mbizi zigomba kujya mu mavuta zikabanza zigasa nk'izifata amavuta zigafata garlic yacu na tungurusumu yacu so ahangaha rero nizo duhita tugira iki dukurikizaho inyama ntabwo zitogosheje ziracyari mbizi ehe nyuma hari abantu bakunda guteka babanje gutogosa inyama bagiye gukaranga ese ahangaha bamaze kuzitogosa byaba ari ngombwa ko arizo uheraho ntabwo ari ngombwa cyane washatse wabanza ugakaranga ibirungo byawe byose and then inyama kaza kuzishyiramo akaranze ibirungo byawe nabwo ntabwo byakubuza kubikora gutya ukazibanza mu buto nabwo wabikora ariko iyo zahiye bisaba ngo ushyiremo ubuto buke cyane cyane ku buryo bwa buto butaza kuvaho bukaza kugaragara muri za nyama zawe uri guteka so ahangaha rero bimeze gutya turaba dupfundikiyeho gake kugira ngo inyama zibanze zifate ubushyuhe yes turabona hano ukuntu bimaze ukuntu zimaze kumera ntabwo bimeze nka cya gihe urabona ko ubuto bwa marirwe za nyama zacu zimaze gufata ubuto urabona ko zimaze guhindura kara urumva nabona ko zitakigaragaza ububisi ngira ngo urimo urabibona so turaba twongeye dupfundikiyeho gake cyane gake ubundi tuze kugaruka dushyiramo ibindi birungo byacu hanyuma nyuma yo gutegereza iminota hagati y'itanu n'irindwi ubu noneho tugiye kureba ngo ese ya nyama yacu imeze gute ese yahinduye irange ese ibindi birungo tugiye gushyiramo biraza guhindura iki ku nyama dutetse ikiganiro nimenya guteka turi kumwe n'ikirungo asante ikirungo kiryoshya ibiryo kikabituma bisa neza ikindi kandi bikaba binahumura twakomeje duherukana tumaze gushyiramo inyama zacu ubona ubu zafashe amavuta zisa n'izahiye ubu tugiye gushyiramo ibindi birungo so ahangaha twihuse cyane tugiye gushyiramo akarungo bita rosemary rosemary abenshi baratuzi hano mfite twa kizungu tuza muri kapu ariko hari utundi bagura tw'utwatsi tukaba dushyiramo duke cyane kugira ngo natwo tuze gutanga kuderi mu nyama zacu maze gushyiramo rosemary karaga urumva ugakaraga urabona ukuntu bimeze urumva ko nawe ugenda isi ihinduka urabibona tugahita noneho dushyiramo igitunguru cyacu abantu benshi usanga mu gihe batetse inyama bamwe bakata igitunguru ari kinini abandi bakagenda badukata ari duto ese ibitunguru byiza byo guteka mu nyama biba bikaze gute buriya biterwa na sisiteme ushaka gukatamo wakoresheje gukatamo benge zawe ariko uburyo bwiza ukoresha ugiye guteka inyama zawe ikizamo gukata igitunguru kigaragara uba uri kudukurikirana utetse niba ugiye guteka inyama yawe cyangwa inkoko yawe reka igashobora ko igitunguru kigaragara mu byo kurya urimo ugiye gusabyira kuko udutunguru dukase duto duto cyane ni ayidiyo ku muntu ugiye guteka nk'isosi ariko ugiye guteka inyama
nyama kati gitunguru kigaragara kigaragara mu buryo ugiye gutera so ahanga twatibaze gushyira ku gitunguru cyacu tegereje ngo gatego kibrowninge urabona cyahinduye urabona ko kinacyo cyamaze guhindura kara so none nimara kugishyira ngo mu kibungu ngiye guhita shyira ni iki guhita shyira mu mwumbi aha ubu bagiye gutangira kubyoha nanajabura Il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de poivre. Il n'y a pas de poivre. Il n'y a pas de poivre. Poivre, na zo ndabona wakase ntagari duto nazo ziragaragara ngira ngo urimo urabibona. Urimo urabona ko poivre nazo ziri kugaragara ibyo kurya byacu dutetse. Kuko zindi inyama ziri fried inyama ziba ziri fried zigomba kuba zifite vege kabisa vege zigaragaramo kuko nta sosi biri buze kujyamo so biba byiza iyo utetse vege zigaragara so tukaba dupfundikiyeho gake bya bitunguru byacu na za pavuro zacu zigafataho umuriro zigahindura nakara and then turakomeza mu kanya dushyiramo ibindi birungo so urabona inyama zacu Zimaze kuba fresh irangu urabibona tugiye guhita dutangira gushyiramo bya birungo byacu bya bindi byose twaje kubereka ese chef ko mbona ufite asante nka 400 kuri gutera ubwo babakurikira ikiganiro izo zose tuba zishyira mu ndimwe asante rwose rakoze kumbaza icyo kibazo nge iki kirungo ndagikunda mu buzima busanzwe ndagikunda so Nagaruka ngo ngiye kubitekera byose cyarimwe ahubwo naguze byinshi mafite byinshi kubera yuko ndabikoresha ubuzima bwanjye bwa buri munsi ntanjye akenshi na kenshi byo kurya ntetse akenshi na kenshi y'abantu banse bamagaye kujya kubakorera ama reservation yaba ari ibindi birori twagiyemo ewana njyewe asante ndayikoresha so mba narabiguze bingana gutya ariko ntabwo bivuze ngo harango ngiye kubikoresha byose ndakoresha kamwe konyine kabakarabakabaye Yes no kuvuga ngo umuntu wari we wese nawe ushaka guteka ibiryo biryoshye yajya kuri boutique imwegere ahantu hose mu gihugu ushobora kuhasanga ikirungo asante ni ikirungo ushobora gushyira mu bishyimbo ikirungo ushobora gushyira mu isosi ahantu henshi hatandukanye no mu muceri ushobora kuba wagishyiramo n'urya umuceri w'umweru karya umuceri usa neza cyane yeah so murakoze cyane bureka dukomeza dushyiramo buryohe yacu yeah asante yacu Kirangura bibona. Ya santi raza gutuma bigenda gute. Iyo santi yacu raza gutuma kwanza inyama zihindura kala. Yes. Bona yo tukomeza tuvange. Tugakomeza tukavanga. Ese bibo mutuko. Kirangura bibona. Abona ko inyama zacu zihinduye kala. Kirangura bibona. Zatumaze gushyiramo ikirungo asante zise zihindura kala. Bitandukanye na mbere ukuntu wabibonaga. So urabona ko ikirungo asante ari neza. Wewe turi gukorana we munyamakuru we ntabwo ari kuri kubibonara. Niko bimeze inyama yamaze guhindura ibara mana yanjye. Nimba ndi bwogeze, niba ndi buvugishwe, niba ndi bubigenze nte. Kirungo asante cyubahwe. Cyubahwe. Aha, tujye dukomeza ahangaha. Urabona ubu ngubu byamaze guhinduka. None reka dukomeze dushyiremo iki ibirungo byacu. Aha, ahangaha tugiye gushyiramo ako bita ka paprika gake cyane. Shyiremo ka black pepper gake. Urumva? So, dukomeze noneho tukaranga ibyo kurya byacu. Ese chef abantu benshi usanga avuga ati ngiyewe nkundi inyama ya yindi nini kweri ndeba ngavuga ngo iyi nyama irampaza hari n'undi uvuga ati ngiye ndashaka kutunyama duto ahubwo twinshi nkawe nka chef bizobereyemo inyama nziza buriya tuvuge ugiye guteka mu rugo bisanzwe cyane cyane abantu bakurikira ikiganiro bamenya guteka n'abantu usanga bari guteka mu rugo bisanzwe inyama nziza wakata yaba inganite kinini cyangwa duto ubundi inyama nziza urumva hariyo abaprefera ibinini kuko n'abaprefera duto nyine biterwa na preference y'umuntu n'amahitamo y'umuntu sibyo ariko ubwo inyama nziza na kadivising umuntu wo kuba yarya ni inyama iri hagati na hagati apana nini cyane apana nto
iri hagati na hagati ubwo mbega ni ya nyama itari nini itari nano bitavuze ariko ngo ukunda duto ugomba gukata duto nyine nitwe ubukunda nimba ukunda na kinini of course yeah okay urakoze cyane chef aratubwiye ati nyaboneka kugira ngo uteke ya nyama nini cyane ikaza no kuba idashya cyangwa gakata duto duto cyane ibyiza wakata inyama iringaniye dukomeje guteka nyama yacu uyu munsi kuba tutatangiranye wabibutsa ibyo turi guteka yeah uno munsi nabahitiyemo recipe imwe yonyine beef ziri fried wowe twatangiranye ndabizi neza aho tumaze kugera na hanga ndabizi rimwe urabona ibintu turi kubikora amabanga yose twayashyize hasi ku isahani mo turayagusangiza nawe icyo tugusabye ni ukuduha umwanya wawe gusa ukadukurikirana urakoze cyane turakomeje dukomeza gushyiramo ibirungo muri za nyama zacu ubu tugiye gushyiramo inyanya zacu Tuhise dushyiramo inyanya zacu. Gose urabona ntago ari inyanya zikase duto ahubwo ziraringaniye. Ziraringaniye rwose. Zikase mu buryo twavuze ejo bwitwa Julienne. Abo twavuze ikiganiro giheruka twakoranye twababwiye metode ko uguteka bigendanya na method of cutting. So uno munsi zino nyanya zacu dukoresheje twazikase mu buryo buri Julienne. Aha hanyuma chef nk'ibisanzwe tugira inama y'umunsi mu kiganiro menya guteka uyu munsi abantu bakurikiye ikiganiro menya guteka urabigisha iki urababwira iyihe nama izabafasha mu gikoni umunsi kuwundi murakoze cyane wowe udukurikiranye kuri uno munsi muri kino kiganiro cyacu inama y'umunsi nakugira nimba ugiye guteka tegura ni plan kuko umuntu ajya gutangira business agakora business plan nimba ugiye gutegura nawe nimba ugiye guteka ugiye gutegura ifunguro banza utegure ifunguro ryawe hariya urifite bati ngiye guteka iki kirajyamo iki ngiki iki ngiki n'iki ngiki n'iki ngiki n'iki ngiki n'iki ngiki byose ubikurure ubyiyegereze ukore mise en place utangire guteka byose ubifite ikindi cyakabiri ni kugira isuku ahantu wowe uri gutekera wowe uri guteka cleanliness ahantu uri gukorera ibikenewe mu gikoni cyo kintu cy'ambere kiba gikenewe cyane ikindi cyagatatu wikibagirwa gukoresha ikirungo asante nukibagirwa gukoresha ikirungo asante mu biryo ibyo byose wabutetse ikiganiro nimenya guteka ni ikiganiro mukurikira buri wa gatandatu saa 5 z'amanywa hanyuma kikongera gucaho ku wa mbere saa 3 n'igice za mu gitondo hamwe nanjye umufasha Fabiola dukomeze tubane Presire na Sereri Presire na sereri. Presire na sereri. Gira ngo none aho urabibona. Urabibona? Urabibona none aho ko ibyo kurya byacu ni fresh. Yeah, tujye gufundikiraho gake cyane ubundi tujye dukuraho ibyo kurya byacu beef ziri Friday zibe zirigize iki zirabonetse. Nyama zirasa neza. Thank you. Hanyuma njewe ndashonje. Urashonje? Ndashaka kurya. Urashonje? Ndashonje. Enjoy. Sinde bunakate sinde ndayibyo kunguka imeze. Imeze bite? Gaho nyine. Mana ukunda abantu bakora ikiganiro cyo guteka nanjye mbanze kwanze mbitestinge mbyumve ko nabishakaga niko byagenze kabisa chef ntabwo biri kujyaho byose kandi ndashaka ko bizaho cyacu ngo cyacu mwa cyunga urete bajwe n'abantu bakeka kandi basigira ikirunga sante cyubawe
buryo yubawe turava tubimaze chef nawe yaryohewe kundusha. So guys, reka mbashimire mwese twabanye mu kiganiro menya guteka iyi nyama itetse neza cyane, kandi nizere ko nawe ahuri mu rugo ushobora kuba wabiteka kugira ngo uryoherwe nkuko naryohewe. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, ikiganiro nimenya guteka nkuko bisanzwe ni buri wa gatandatu saa 5 z'amanywa hamwe no kuwa mbere saa 3 n'igice ukiga guteka hamwe n'ikirungo Asante. Imana ikomeze ibarinde. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola.